Yo, hey, what's up? Ni wa muhungu wanyu Cedro Liam. Kunda kubagezaho uturirimbo dufite turi meaningful, dufite meaning mu buzima. Angana none umbaze ni umuhungu wanyu wo mu South Africa bamwita MT the Hustler. Yeah, uyu muraperi arabizi, ni nawe nkunda muri Afurika. Niyo mpamvu nahisemo kubazanira umuraperi wanyu MT the Hustler. Yewe, hano hari indirimbo nziza cyane yatuye mama we ku munsi w'aba mama, bayita Mama. Ikaba ari na remix y'indirimbo ye ya original bita Mama n'ubundi, ariko akaba yari remixinze ku munsi w'aba mama by'umwihariko kugira ngo yiture mama we. Okay, yaranshimishije, nanjye ndagira ngo nyikugezeho wumve niba yagushimisha. Ndi gukora cyane ku bwawe mama, mfite izi stress zose ku bwawe mama. Gusa wihangane, kubyara niko bimera, kandi umbabarire kuba nagushyize ku mbuga zanjye zose. Nibyo, ubu tuvugana narakuze nanjye mfite abana banjye. Mama, warakoze kunyereka icyo ubuzima ari cyo. Wanyeretse urukundo ubwo nari ndi gutera imbere. Wanyigishije uko bamanejinga amafaranga, unyigisha kwita ku mafaranga yanjye. Mama, mu by'ukuri urukundo rwawe ntago rugereranywa, kuko tuvugana kubera wowe nzi urukundo icyo ari cyo. Niwe muntu wari uhari ubwo nahumekaga umwuka wanjye wa mbere. Niwe muntu wanyigishije gutera intambwe. You helped me take my first breath, my first step, mama. Kandi wabanye nanjye ku munsi wanjye mubi. Mama, ntungireho ikibazo rwose. Ndabizi ko nkumbuye, gusa ndi kugerageza gucesinga inzozi zanjye, ndi kugerageza gukurikirana inzozi zanjye narose. Mama, biri kugenda neza kuruta uko bigaragara inyuma. Ndabizi ko wahoze wifuza ko nzabamo umuntu urenze, nawe urabizi. Ya, urabizi mama. Ibi byose nkora ni ku bwawe. Yego rwose, ni ku bwawe. Ni amagambo meza cyane MT yatuye mama we ku munsi wa mama. Nawe wayatura mama wawe niba umukunda. Let's go.